Ikaze bakunze ibigisho zinyuzwa kuri ino platform ya Torotoro. Uyu munsi tugiye kubaganirira ku gikorwa cyitwa kurima ariko hakoreshejwe imashini. Ngiye ugiye kukibagezaho nitwa Hitmana Paul. Ndanabashishikariza gukora subscribe kuri ino channel kugira ngo mujye mukomeza mubona n'ibindi biganiro bizajya bigenda bitambuka. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Ubu ndiyo havuzwe kurima ni igikorwa cyiza ku nshuro ya kabiri igihe wabanje gutemurura ibyatsi cyangwa se wakuyeho ibindi bintu biri mu murima bidakenewe, hanyuma icyo gikorwa ukagikora umenagura ubutaka ubworoshya utunganya ibindi bikorwa bizakurikiraho mu gihe kizaza, kuko ubuhinzi ni process. Hari ibibanza mbere, hari ibikurikira kugenda ukageza usaruye. Iki gikorwa rero ari uburyo buri traditionneri abahinzi barabikoresha barabikora bakoresheje amasuka asanzwe, ariko kandi na Torotoro iragishoboye kandi ni nayo igikora neza. Turaza kubireba hasi. Handi ubufite imashini ifite capacity runaka, ukagira n'isuka yabugenewe bitewe n'ubutaka bwawe uko bumeze, hanyuma ukagenda ugakora igikorwa cyawe neza nk'uko kurima bikorwa. Kuko twari tumaze kubisobanura hejuru n'ubundi, twabonye ko mu gikorwa cyo kurima Torotoro zirakoreshwa. Torotoro zikoreshwamo rero, wenda reka tuzivuge mu byiciro bitatu. Hari Torotoro z'umutambiko umwe, izo bamwe bita pawatira, ziba zifite amapine abiri, umuhinzi agenda inyuma azisunika, ariko ntavuga gusunika mu kumva ko ari utanga power. Iyo pawatira nayo ibifite imbaraga yikoresha, umuhinzi umwe gutanga direction gusa. Hanyuma hakazi izindi mashini cyangwa se izindi Torotoro z'imitambiko ibiri, ubwo ziba zicaye ku mapine ane. Nyuma rero hazi izindi mashini ziba zicaye kuri chaine, ziba zifite benshi bavuga ngo ni umunyururu, hari undi wabyita uko ashaka, hari n'abamanufacturers bazubaka bakazicaza ku gisa nk'umunyururu ariko ubona kimeze nka belt kibibaba. Kandi nanone izi Torotoro uko twazivuze mu byiciro bitatu, buri cyiciro zigenda zitandukana bitewe n'imbaraga zazo. Nk'izo zo ku mutambiko umwe cyangwa se zifite amapine abiri zitwa pawatira, ziba zigenda zitandukana. Hari zigira horsepower cyangwa se imbaraga za moteri 8, 10 se, 12, yewe kugenda ukagera kuri 16. Hanyuma rero nizo zicara ku mapine ane cyangwa se z'imitambiko ibiri, nazo zigiye zirutana bitewe n'imbaraga za moteri. Hari zigira 35 horsepower, hari zigira 50, kuzamuka ukagenda ukagera no muri za 300. Birashoboka rwose biterwa n'umudesigner wakoze icyo gikoresho. Nk'uko twari tumaze kubona Torotoro twifashisha muri iki gikorwa cyacu cyo kurima, noneho reka turebere hamwe amasuka yakoreshwamo nayo kandi abagiye atandukanye. Isuka ya mbere turi buze kuvugaho yitwa mudboard plow. Iyi suka ikoreshwa ahantu hari ubutaka busa nk'aho bukomeyemo, kubera ko yo ifite ubushobozi bwo kumanuka ikajya hasi ku buryo hari n'izigeza muri metero, ariko kandi bigaterwa n'imbaraga iyo mashini wayambitse cyangwa se iyo Torotoro wayambitse ifite. Ibyo nabyo birebwaho. Indi suka ya kabiri twavuga ni yitwa disc plow. Ino suka ibifite amadiske, hari izigira amadiske abiri, hari atatu, imwe, kugenda ukagera ku madiske menshi ashoboka. Aya madiske rero yo aramanuka akajya mu butaka, akajya agenda yikaraga, uko yikaraga ariko agenda yubura ibisinde. Ariko kandi iyi suka ikaba nziza cyane kuko yo iyo ihuye na obstacle nk'ibuye, wumva muri bimwe twavuze tugitangira, iyo uri muri clearinga ntabwo wakuraho byose, hari ibiba biri munsi y'ubutaka kandi biri hafi utamenya niba biriho. Iyi disk yo iyo igeze kuri iyo obstacle ibasha kwikaraga ikabanza ikarenga ya obstacle, yarangiza ikongera igafata ubutaka igeze hakurya. Bitandukanye niyo tumaze kuvuga mbere yitwa mudboard plow, yo iyo ihuye na obstacle iba ikomeza gustresa imashini kuko ibishaka gusiga ikuyemo cya kintu kandi ubona kitari buze kuvamo. Cyo koza umu operateri w'umuhanga
ahangaha ahagarika imashini cyangwa se yabimenye azamura ko gakeya akabanza gatambuka akongera gafata ubutaka ageze hakurya. Izi disk plow twavuze rero hari izo imashini ikurura zikajya zigenda zubura ubutaka ariko kandi zikaraga bitewe na muvoma ufite, ariko kandi hari n'izindi disk plow zitwarwa gusa zikongera zigahabwa imbaraga na moteri kubera ko wayicometseho kuri icyo twita potekof cyangwa se PTO. Icyo gihe imbaraga ziva imbere kuri moteri zikaza zigatiza ingufu ya masuka nayo akajya agenda yikaraga mu butaka. Ibi twavuga ko nabyo biba ari byiza, hari icyo biba byongereye kuri za zindi zitikaraga zikarazwa na moteri. Hanyuma indi suka numva nifuza ko twavugaho yitwa disk halo. Abantu benshi iyi suka ntabwo bajya babimenya ko muri primary tillage yakoramo. Abenshi bazi ko igiza cyane cyane wamaze kurima hanyuma ukayinyuzamo ujya kukoroshya bwa butaka wamaze kurima. Ariko burya ahantu umaze guhinga inshuro nyinshi nk'inshuro eshanu, esheshatu se kuzamura ubutaka bwawe buba bwaroroshye. Bitewe n'ibihingwa uzateramo, iyi suka yo urayizana ukayikoresha ubutaka ubonye. Akenshi ntabwo ukeneye kuzasura inyuma ngo ubusanze, burya uba ukoze primary tillage ariko at the same time na secondary tillage ukabura irangije. Iyi suka rero abantu benshi bakureho urujijo rwose muri primary tillage yakoreshwa, nayo twayishyira mu gikoresho cya primary tillage. Twarebye rero imashini cyangwa se torotoro zidufasha muri iki gikorwa cyacu cyo kurima. Tumaze kubona nanone amasuka adufasha mu gukora kino gikorwa cyo kurima. Nkuko twabivuze tugitangira, ntabwo umuhinzi mwiza agenda ngo ahite atangira rime. Hoya, ntabwo ari byo. Ahubwo arabanza agasura umurima kuko hari ibiba biri mu murima bishobora kuzamubangamira, cyane cyane iyo uzakoresha iyi torotoro yacu n'aya masuka twavuze. Ni ibiki rero ubanza kureba mu murima? Iyo umurima usanzwe uhingwa wenda n'inshuro ya kabiri ugiye guhinga cyangwa se n'inshuro ya gatatu, burya umurima nta bintu byinshi biba birimo. Ariko kuko hashize igihe warasaruye, bya byatsi ntibibura kuzamuka, birakomeza bikazamuka kugeza ku kindi gihe uzaza guhingira cyangwa se kurimira. Icyo ukora ni iki rero? Ugomba kubanza ukabikata ukabivanamo. Kuri no platform habaho video igaragaza uburyo bya byatsi wabikata kandi ukanabizinga ukanabibika bibiki ikindi. Eida bishobora kuba ari ibiryo by'amatungo cyangwa se wenda uzabikoresha ikindi. Aho urumva ntakoze ubukozi kuko na bya byatsi ntabwo biri kubera umutwaro, urabikata ubibike ku yindi papasi. Ibindi bintu umuntu yitaho cyane cyane nko mu murima ugiye kurima bwa mbere, wo uba ufite ibibazo byinshi cyane, haba harimo ibishyitsi, haba harimo imigina cyangwa se hataringaniye neza, haba harimo amabuye menshi. Ikintu ukora rero ni iki? Urabanza byose ukareba ukuntu wabitunganya. Amabuye avamo ukayajugunya ku ruhande, twa dusozi ukaturinganiza, ibishyitsi ukazana ibimashini binini, urugero ni nka za buldezeri, ukabikura ukabishyira ku ruhande kugira ngo wa murimo wawe uzaba umeze neza. Ikindi kintu umuntu yitondera yagiye kurima ni ukuvuga iyo umuntu azakoresha torotoro bisaba ngo arebe niba pante cyangwa se ubuhaname bw'ahantu azarima bworohera ya mashini. Ibitabo byinshi bigaragaza ko ubuhaname imashini yihanganira ni 16, uretse ko imashini bagenda bakora ubwenge bw'abantu nibuhagarara bakomeza bashaka bimprovinga bukomeza bukora, bigaragara ko na 16 bagenda bazirenga hakazaba haboneka na torotoro zabasha gukora kuri pante irenze. Ha, ikindi cyitabwaho ni ubwoko bw'ubutaka, kuko uzakoresha torotoro uzakoresha n'isuka wacometseho, ibyo byose ugomba kubanza kumenya ngo mbese ubutaka bwanjye buzorohera ibi bikoresho mfite. Ushobora gusanga wenda ahantu ugiye kurima hari ubutaka bwaguyemo imvura bufite amazi menshi, icyo gihe urumva bizagusaba kuzana ya diske twavuze, kuko yo ifite scraper igenda ibasha gukotora bya byondo biri bugenda bifata ku isuka. Nuramukuza nyuma ya moodboard bizajya bigusaba kuvamo ukajya kubihatura. Ubwo bivuze ngo ubashe kwitigia ukamenya ngo ubutaka bujyanye n'ibi bikoresho, ubu butaka bujyanye n'iyi mashini eida y'amapine cyangwa se y'ishene, ubutaka bujyanye n'isuka nkeneye, ubutaka nabwo ni ngombwa kubwitaho.
metode cyangwa se uburyo dukoresha turimo turarima ni bwinshi cyane. Ariko turaza kwitsa ku buryo butatu kuko ari bwo bukunze gukoreshwa cyane. Uburyo bwa mbere aha twavuga bwitwa casting. Casting ni uburyo umuhinzi ahera ku ruhande rw'umurima akagenda azenguruka ubutaka budahinze bwo mu hagati ariko kandi nyine agenda abuhinga. Ibi bitandukanye n'ubundi buryo twita gathering. Gathering ibwo umuhinzi areba hagati no hagati by'umurima we agatrasa cyangwa se akarima igisinde hagati no hagati, noneho yagera imbere akongera agahindukira akongera akarima ikindi gisinde yubika, hanyuma akagenda azenguruka bwa buhinge yagiye sigamo hagati ariko agenda yubikaho ibindi bisinde. Uburyo bwa gathering nkuko mubyumvise, urabanza kubika igisinde kimwe ku ruhande rumwe, wagaruka kongera kubika ikindi gisinde ku ruhande rundi bikaryamanaho, urumva ko hari agataka gasigaramo hagati katakozweho n'isuka bita back fallow. Hanyuma iyo ukoresheje uburyo bwa casting bwo guhera ku ruhande ugenda wubika ku ruhande ugakata ukanegeka ku ruhande rwa haruguru ugenda uzenguka igitaka kidahinze kandi ugihinga, bwo urumva ko finally hazasigara akantu kameze nk'agafalo bakita dead fallow. Ubwo buryo rero bwose burakoreshwa kandi ni bwiza. Hakaba ubundi buryo bwa gatatu bwiza cyane bita one way. One way bukunze gukoreshwa cyane ahari panti. Uburyo tumaze kuvuga bubanje bubiri bwo buba bwiza iyo ufite ubutaka buri flat, kuko urabona uhinga ku mpande zombi imashini ntibe yahengama kuko icyo gihe ntabwo ufite slope cyangwa se ubuhaname bw'umurimo. Ariko iyo ufite ubuhaname byaba byiza gukoresha one way kuko bwo ntabwo ukeneye kuzenguruka hose ntihangana. Icyo gihe birasaba kugenda uhinga, wagera imbere ukazamura isuka yawe ukagarika inyuma ukongera ugatwara ubundi butaka. Cyangwa se ubu buryo bwa one way nabwo bugakoreshwa igihe ufite indi suka yitwa reversible moodboard. Reversible moodboard iteye ite rero, yo ifite za bottom ku ruhande rumwe kandi ikagira no ku rundi ruhande. Ubwo ni amasuka ari ku ruhande rumwe n'andi masuka ari ku rundi ruhande. Ni ukuvuga iyo uhinze ukagera kuri end y'umurima ugiye guhindukira, uhita uhindura ya reversible ugakoresha andi masuka kugira ngo ugende wubika neza ibisinde ntibibusanye. Ubwo nibwo buryo butatu nababwiraga bw'ingenzi kandi bikunze gukoreshwa. Hanyuma uko ubushakashatsi bugenda bukorwa nibwo hagiye haza ubwo bita continuous plowing, hagenda haza round and round plowing. N'uburyo bwinshi muri make umuhinzi niwe wihitiramo bitewe n'umurima afite n'ingufu ibikoresho bye bifite. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Hano rero harebwa ibintu byinshi cyane. Kugira ngo umenye ngo imashini runaka yahinga ahantu hangana gute cyangwa se yarima ahangana gute, biterwa. Icya mbere biterwa n'imbaraga zayo. Kuko imashini nuko twabibonye zigenda zitandukanya imbaraga za moteri. Icya kabiri kandi ari nacyo cy'ingenzi, bishobora guterwa n'ubumenyi umuoperateri cyangwa se umuhinzi cyangwa se ukoresha ya mashini ubumenyi afite. Kuko aho umutangizi ahinga n'igihe bisaba bitandukanye naho umuntu umaze guhinga ahantu henshi yahinga. Ikindi kintu kirebwaho kandi bishobora guterwa n'ubutaka. Kuko ubutaka busanzwe burimwa cyangwa se buhingwa bumaze kwakira ibihingwa inshuro nyinshi bworoha cyane kuruta ubutaka ugiye gutangira bundi bushyashya. Aha rero birete bidusunirakira kureba ese imashini runaka yahinga ahangana gute. Biraduha ubushobozi rero cyangwa se biradufasha kugenda turenginga, ntabwo turi bugende dupointa kuko nk'uko tubibonye biterwa n'ibyo bintu byose twavuze. Reka duhere ku mashini twabonye yitwa powatira cyangwa se yayindi ifite amapine abiri. Iyi ngiyi ifite ubushobozi bwo guhinga hagati ya 0.5 hektare na hektare imwe. Ubwo ni ukuva bitewe n'uyikoresheje, bitewe na bwa butaka cyangwa se bitewe n'imbaraga zayo. Hanyuma rero Torotoro twavuze igira amapine ane cyangwa se imitambiko ibiri
aha turaza gufata ifite imbaraga hagati ya 20 na 50 ubwo ni 20 horsepower na horsepower 50 izozo zahinga ubuso bungana na hektare hagati y'eshatu n'eshanu nkuko mubyumva rero bitewe n'imbaraga z'imashini cyane cyane nubwo twabonye ko n'ubushobozi bw'izikoresha buzamo n'ubutaka ariko cyane cyane kuri horsepower niho twakwibanda uko horsepower igenda yiyongera ni nako ubushobozi bwo guhinga ahantu hanini nabwo bwiyongera kugenda ukagera kuri horsepower 600 kuko izo mashini nazo ziriho murakoze cyane. Murakoze. Nkuko tumaze kureba rero ingano cyangwa se ubushobozi imashini zigiye zifite donc aho zishobora guhinga mumaze kumva ko imashini cyangwa se torotoro zihinga ahantu hanini cyane ntabwo wayigereranya n'umuhinzi uhingisha isuka pe ntibyashoboka. Ikindi kandi hari ukuntu abahinzi bagerageza kuyumvisha ko ngo imashini ngo isiba ngo igenda ngo isigame no baribeshya. Abasiba n'ababa batahuguwe neza ngo bamenye uko bakoresha torotoro. Inama rero naho abahinzi ni izi ngizi. Muhinzi niba ufashe umwanzuro wo gukoresha imashini twabivuze hejuru. Icya mbere banza umenye ubutaka bwawe ukeneye kurima uko bumeze. Niba bworoshye umenye imashini ugomba kujyanamo, niba bworoshye ntabwo ukeneye imashini ikonsoma fiwari nyinshi cyangwa se mazutu. Niba ubutaka bukomeye nanone ibuka neza kukeneye imashini ifite imbaraga. Ikindi kandi mu Rwanda ubutaka bwacu hari ubwinshi buri ku misozi tubanza gukoraho amaterasi birumvikana ushobora gukenera kurima mu materasi yawe. Menya ngo mbese ndajyana imashini imeze ite mu materasi yanjye kuko amaterasi ahanini abakeneye imashini zitari nini cyane sibyo. Inama nizo ngizo mwitabire gukoresha ubuhinzi kuko ni bwiza cyane ni nabwo tuzagera ku musaruro mwinshi dushaka kuko niba usanzwe uhingisha abahinzi batatu ejo nushiramo imashini uzasanga aho bakoze aho bakora ihahinga mu gihe gitoya cyane gishoboka bityo umusaruro wawe uziyongera. Nuko twavuze kuri uyu munsi wenda ubutaha hazagenda haza no kugenda donc hazagenda hazamo no gusanza uzabona ko imashini ishoboye ibintu byose kandi ikabikora neza kuruta ibindi byose usanzwe. Murakoze muhorana amahoro y'Imana.